nshaka kugarukaho nyamirase yigeze kugakomeza hatangira ni ibintu bya Bene Rutabana. Turashimira mwebwe Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mukomeje kubana n'umuryango wa Ben, tukifatanya mu bibazo, mu gahinda, mu kababaro twatewe no kubura umuvandimwe wacu umwaka uri hafi no gushira. Ndabashimira cyane, ni benshi abo tumenya n'abo tutamenya. Mukomeze mudusengere, mukomeze musengere Ben aho ari hose, Imana ikomeze imuhagarareho. Ariko nkungira nka niyama, ndiyama abantu bakomeje kudushinyagurira, cyane cyane ndiyama abantu bamwe bo muri RNC. Sinshaka kuzajya nkomeza kuvuga aba bantu, ariko hari igihe bakora ibintu kugira ngo badukure mu bwonko. Ndakwiyamye wowe, wowe ari Abdul Karim na Karimi kawe, tuvuga ibyo wahagazeho, gutinyuka ukajya hariya, ukajya kuri radio yanyu taditahuka, ukajya kuvuga ngo Ben ngo baramufashe, ngo aragenda, ngo ageze muri ngo muri DNA ye, ngo maze ngo ahamagara umuryango we. Wowe umuryango we ninde wabikubwiye? Agashinyaguro turabarambiwe n'agashinyaguro kanyu, turababaye bihagije. Ntabwo dukeneye ako gashinyaguro kanyu, mukomeza kutuzanaho. Wowe ari Abdul Karim, niba warabaye n'umuvugizi wa RNC babuze uwo baha kubavugira, kuko ntekereza kuri kubasenya kurenza kububaka. Mujye muvuga ibyo mwahagazeho cyangwa ibyo mwumvise. Nta muntu wo mu muryango wa Ben waguhamagaye wowe ari Abdul Karim ngo akubwire ngo Ben yageze muri DMI ngo aramuhamagara, kuko ni ibinyoma byambaye ubusa. Nk'ibyo mwatangiye mubeshya kugeza n'uyu munsi mukibeshya, ahubwo bigaragara bikomeza kuberekana ko muri nyuma y'iribura rya Ben Rutabana. Ndakwiyamana na shobuja Kayumba Nyamwasa ujya hariya kuri radiyo agatinyuka akavuga ngo umuryango wa Ben ngo washatse ngo abavoka ngo bariya ngo bagiye ngo muri Uganda. Ibi bintu byaravuzwe, ntabwo bariya abavoka bo muri Uganda ari umuryango wa Ben warashatse. Bashatswe n'abantu bakunda Ben, inshuti ze zirahari. Ntimukabone ngo mwe muramwanga cyangwa mwaramuhagurukiye ngo mugire ngo Ben yangwa ku isi yose. Ben afite abamukunda, kandi niba yaranapfuye azandikwa mu ntwari, kuko yaguye ku rugamba, yarahagurutse, asiga umuryango we, asiga umugore we n'abana be, ajya ku rugamba. Niba yaranapfuye yaruguyeho, niba akiriho Imana idufashe abakiriho tuzongera tumubone. Ariko mudakomeje kutushinyagurira, ntabwo ari umuryango wa Ben washatse uriya mwavoka wo muri Uganda. Mwarabibonye byaranditswe na n'inshuti za Rutabana zamushatse zifatanije ngo n'umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Rero General Kayumba Nyamwasa, tuvuga ibintu wabanje kuverifia, wabanje kumenya neza. Niba ari no kwanga Ben nta kibazo, nimubigumane mu bintu byanyu, ariko mwirizana ku maradiyo mudushinyagurira. Turababaye bihagije, ariko twizera Imana ko izamutugarurira kandi ari muzima. Rero bavandimwe twabanye muri iki kiganiro, murakoze. Ndakomeza kubashimira akazi keza mukora, kandi bantu mwese mifuza kudusanga mu runana ndacyabahamagara. Nimuze nimuduhamagare tuganire, twungurane ibitekerezo. Ibitekerezo byose bihabwa agaciro. Turashaka impinduka. Ari ibyabaye byatumye bamwe ngo batwirukana, ari ibyabaye bibera mu gihugu twavuze kare kose, nimuze dushyire hamwe tubihindure. Murakoze.